application. Ni application twazaniye abakiriya ba MTN yo gucatinga. Abantu bakoresha bacatinga. Nizi application zisanzwe umuntu ajyaho ugacatinga n'abawe. Icya mbere ni uko umuntu acatinga. Ni ukuvuga ngo iyo ufite ayoba wandikirana n'abantu bawe. Ukohereza ubutumwa bw'amajwi, ukohereza amafoto, ukohereza amadokima, ushobora kohereza amavideo, bya bindi byose dukora kuri chat. Icyo ni ikintu cya mbere ikora. Icya kabiri ni uko iyo ufite ayoba ntabwo bisaba ko wandikira umuntu ufite ayoba gusa. Ni ukuvuga ngo niba njye mfite ayoba, wowe utayifite nshobora kukwandikira, ariko bisaba kuba uri umukiriya wa MTN. Ni ukuvuga ngo ndakwandikira, wowe utayifite ukabona ubutumwa bugufi kandi ukabasha no kunsubiza. Icya gatatu ayoba ifite ni uko igira ikintu bita channels cyangwa se amashene. Amashene rero ujyaho ugasanga ibintu byinshi bitandukanye, hagiye hariho amakuru y'imikino, amakuru asanzwe, ama games, hariho imikino abantu bakina kandi ntago bigusaba, urabona imikino myinshi bisaba ngo udownloading utangire ukina. Kuri ayoba ho hariho imikino myinshi ari kujyamo ugakina bitagusabye kuidownloading ngo uyishyire muri telefone yawe. Hanyuma ikajyaho ibindi bintu bitandukanye, hagenda hajyaho ama application nka y'imiziki, ama application y'informa abantu ku bintu bitandukanye. Ni application, urumva ko ibyo bintu ntago dusanzwe tubimenyereye ku zindi application dukoresha ducatinga. Noneho umwihariko wayo udasanzwe ni uko ibyo byose tubihera abakiriya bacu nta interineti baguze, nta mayinite y'abagenda. Kugira ngo umuntu atunge ayoba rero hari uburyo bubiri. Hari uburyo abantu basanzwe bamenyereye ni uguca kuri Play Store. Nanabwira abakiriya bacu ko kugeza ubu abantu bashobora gukoresha ayoba n'abafite Android. Ntabwo turayishyira kuri iPhone, ariko ntabwo bivuze ko itazajyaho kuri iPhone. Hanyuma umukiriya ufite Android icyo asabwa ni ukujya kuri Google Play Store akandikamo ayoba. Iyo wanditsemo ayoba hari application iza ifite akalogo k'umweru, hanyuma ukadownloadinga application yawe ugashyiraho amazina, ugashyiraho ifoto nk'uko bisanzwe, nk'uko usanzwe udownloading izindi application zikoreshwa mu gucatinga, hanyuma ugatangira ukayikoresha. Uburyo bwa kabiri rero ni ubw'abantu badafite amayinite ariko akaba yifuza gukoresha ayoba. Ni ukuvuga ngo icyo tumusaba ni ukujya aho ushakishiriza imbuga nko muri Chrome cyangwa Mozilla, ukandika ayoba akadomo me ayoba.me mu Cyongereza, hanyuma uhita ubona urubuga rwa ayoba bakubwira ngo download cyangwa se downloading. Uradownloadinga hanyuma bisanzwe nk'uko application zindi uzidownloadinga, ugashyiraho amazina yawe nayo ugatangira kuyikoresha. Ku muntu udafite amayinite ibyo rwose twarabikemuye. Ayoba iboneka kuri Google Play Store nk'uko nari mbivuze. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ushaka kudownloadinga application ashobora kuyidownloadinga akayikoresha. Ariko kugira ngo ubone za avantage nagiye mvuga, kugira ngo wohe wandikirane n'abawe bose niba badafite ayoba kugira ngo uyikoreshe ku buntu, ibyo bisaba kuba uri umukiriya wa MTN. Ni ukuvuga ngo ukoresha undi murongo ushobora kudownloadinga ayoba, ariko ntabwo uzayikoresha ku buntu, nta n'ubwo uzandikira abantu bawe badafite, utari ku murongo wa MTN badafite ayoba, ntabwo ho byakunda. Usangaho indimi zo muri Afurika. Ni ukuvuga ngo turabizi ko ntabwo abantu bose bavuga Icyongereza. Yego hari abantu bagiye bamenyera gukoresha application, ariko hari ibindi bintu nk'uko tuyigira nini ikageraho channels, ikageraho ibindi bintu bitandukanye, ntabwo uzaza ngo ubashe kubisoma wisangemo niba utazi Icyongereza. Kandi muri Afurika abantu benshi niko bimeze, hari abadakoresha Icyongereza, hari ibihugu bikoresha Igifaransa, hari abakoresha Igiswahili, Ikinyarwanda, natwe umubare munini bavuga Ikinyarwanda. Ni na byiza wumva ari umwihariko wo kuba wisanga muri iyo application ukoresheje ururimi rwawe kavukire. Ubwo rero niyo mpamvu tuvuga ko ari application nyafurika yakorewe Afurika, ifite indimi nyafurika nyinshi. Ujyamo ugasanga Ikigande, Ikinyarwanda ubu ngubu kirimo, ukajya muri Kenya ugasangamo Igiswahili, ugasanga ururimi indimi nyinshi Abanyafurika bakoresha bisangamo zirimo.
Application ya Yoba tui ni partnership cyangwa se no buryo twahuje bwo gukorana n'abandi bantu bayifite. Ifite company yindi twakoranye nka MTN tubasha kwigiza ku baturage ba ku baturage batandukanye b'ibihugu bitandukanye ariko bafite guzi ba MTN tugiye duhinduramo utuntu tumwe na tumwe nk'uko kwitangira ku buntu kugira access kuri SMS ni impamvu zo kuba barafatanyije na MTN iri hariya hanze ntabwo byashoboka Telecom itagize uruhare kugira ngo bigere ku bakiriya babo kuri SMS muri ubwo buryo. Kugeza ubu tumaze kugera twayishyize ku isoko hashize amezi atatu tariki 17/3 urebye 17/7 z'ukwa kane hanyuma kugeza ubu dufite abantu 72 barimo barayikoresha. Abantu benshi barayishimira cyane cyane yuko iguha kuba uri online buri gihe cyose. Ni ukuvuga ngo ntabwo umuntu ashobora gushaka akakubura afite MTN, ni ukuvuga ngo arakwandikira igihe cyose ukabasha kubibona. Bishobora gutuma wikinira games, niyo urabizi ko mu gihe cya corona ntabwo ariko abantu bose bafite cyane cyane abanyeshuri bafite umwanya mwinshi. Rero biroroshye ko uba bored cyangwa se wumva wigunze. Abenshi rero barayishimiye bayakiriye neza, ni nayo mpamvu dushaka ko n'abatarayimenya bayikoresha kugira ngo nabo ibyo byiza badacikanwa nabyo. Nabwira abakiriya ba MTN yuko ni application ifite umutekano wose. Mu buhe buryo ama message ariho, ibintu byose biriho biri encrypted. Nimvuga ngo biri encrypted ni ukuvuga ngo biba bihishe. Babishyiraho code ku buryo niba wohereje ubutumwa bugufi undi muntu uri ahandi ntabwo abasha kubisoma. Kandi bitandukanye n'ama application menshi, hari ama application ibyo bintu batabifite bashobora kubigira wenda kuri wowe umuntu ku wundi cyangwa se gutyo, ugasanga ntabwo hose hari security cyangwa se ntabwo umutekano urinzwe. Ariko nabizeza ko kuri groupe ibyo mucatinga biri securize cyangwa se birahishe, kuri muntu ku muntu ntabwo birahishe, nta kibazo na kimwe cy'umutekano wagira. Nabwira abaclient abayikoresha nabashimira yuko batugiriye icyizere bakayidownloadinga bakaba bayikoresha turabibona, bakomeze bayikoreshe, ibyiza biracyari byinshi birimo biraza. Hanyuma abatayifite nababwira ko ibintu byinshi byiza birimo birabacika. Niba ufite Android downloadinga Ayoba nawe ubashe kubona ibyiza bya Ayoba, uchatinge n'abantu bawe igihe cyose, nta bando ugura, nta mayinite yawe agenda. Hanyuma hariho games, ushobora gukina games mu buryo bwose wifuza kandi nta internet tukwishuje. Hariho amakuru y'ibintu bitandukanye, ibyo byiza byose rero sinakwifuza yuko uri umukiriya wa MTN bigucika. Niba ufite Android downloadinga Ayoba maze nawe uryoherwe.